Se wakoze ahangaha, se wakoze, se wakoze, sohoka, sohoka, umaze kundogora hano, ishu irandangije. Mbese ntuyabonye? Natwe uri umugome, uri umugome, uri umugome, uri umugome. Ese ahubwo sha ukora neza akazi neza rwose, fresh. Umugore wawe uri sugira umugore. Hoya, noneho ko hoya ubona ko bate ngo ngiye nkora neza. Dore kandi uvuga yuko ngo ukoze neza yigira mu ijuru. Ahubwo uzaze umbere umugabo pe. Yewe yewe we, yewe we, umva njye no kurunge numvishijeho ngo ari kwa Mukagatare. Never again, never. Ariko nizere ko nta kibazo dufitanye. Ngo nta kibazo dufitanye? Uranyishyura amafaranga yanjye. Ariko se muzereka nkubaza, amafaranga yawe ndakwishyura, ntabwo mbere kuyakwishyura mwinjije mu nzu, ujya guha amafaranga, utangira kuzana ibintu ntazi. Nyine ubwo nyine nawe urabyumva. Ubu tuvugana ubu ngubu urandoza, uranyishe, eh? Ngo ushaka ko nzakubera umugabo, uri kumbaza ngo mfite umugore, ngo ndakuryohereje. Kigoryi. Action. Iyo utangiye kuvuga ko nzakubera umugabo, ngo ndakuryohereje, ngo mfite umugore, ibyo si ubwo ngubwo babirya bate? Ahubwo nyine ufite umugore. Yo kumbwira ngo ngiye mfite umugore, aya mazu yose ni ayanjye yose ureba, mfite n'uburenganzira bwo kukubwira ati sohoka mu nzu yanjye bitewe no kuntu yanjye. Njyewe mwinjije mu nzu ugiye kugusura, sibyo? Utangira kumbwira ibintu nyine ntazi nawe. Nyine kuriya ahubwo nyine kera nari nkubajije. Oya, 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 oya. Ariko mbona utampaye amafaranga, ubu nta kintu nagenda mbwira umugore, yanyica da, yanyica. None se kuki wemeye ko ndyamana nawe? Kuki wemeye ko ndyamana nawe? Njyewe ndyamana nanjye papa kirida, njyewe ni impamo ya Mungu, njye ntabyo nakora. Ni urumva rero uba ugomba kunyishyura kuko umugore wanjye yanyica. Ok, ngaho injira mu nzu wongere mwishyure. Ngo njye ninjire mu nzu? Ariko muko reka nkubwize ukuri, njye ndi umusaza, ntabwo nkiri umusore. Imyaka y'abasore nayivuyemo, naje aha ngaha nje kwishyuza amafaranga yanjye, ugomba kumpa amafaranga yanjye. Ariko muzehe nawe rwose, injira mu nzu nyaguhereze we icyangombwa nakikweretse kandi ibyo wansabye nabigukoreye, hari ikindi nshakaho? Nibiba ngombwa rwose yashaka wongere winjire mu nzu nyaguhe rwose. Reka nkubwize ukuri, unshukishije ibyawe, sibyo? Ariko ngiwe do ni mama ya Mungu, njye ningaruka ejo bundi nta kintu uzambwira, nta kintu uzambwira. Ugomba kunyishyura amafaranga yanjye, ntabwo njye naguhaye ngo ngewe inzu ngo uzajye uze ngo nshukishe ibintu byawe. Ok, ngaho reka wewe tuzicara tubyumvikane babiri gusa, sibyo? Twumvikane nyine ukuntu bizajya bigenda. Rero ibyo kuvuga madamu umusize ku ruhande, nanjye reka ndi umukobwa, ni se ntabwo wangira madamu? Urabona ngaragara nabi? Hmm? Urabona ngaragara nabi? Ibintu bigaragara nabi nabwo urumva ntabwo wagaragara nabi. Buriya ahantu nkamwe rero wari uri gusanga uri no gusenya n'ingo buriya. Oya, ntabwo ari ugusenya. Ingo zose zirashwanye. Ntabwo ari ugusenya ingo, none se nagusenye? Hmm? Ahubwo wowe madamu w'umwire, mu gihe tuzaba turi kumwe ubwo ni njye madamu wawe, sibyo? Mu gihe uri kumwe na madamu wawe ni madamu wawe. Urumva ubu ngubu ugiye kugira urugo rwa kabiri. Ariko usabwe kuzajya uryitaho uko bikwiye. Wita hose nose ko ubona akagongo kamaze gushira, urabona Oya. bizagenda gute? Weba witonze nzakwereka. Umva rero, noneho reka njye reka nkubwize ukuri rero, reka ngende, nzagaruka ubutaha nje kwishyuza, ariko noneho bizaba ari intambara. Oya, nawe tuzabyoroshya. Reka ko bitari ibyo ngibyo wahazaba amaturo 25 da, ni izina ry'Imana. Ni koko ntabwo wambwira ngo nzajya mfata izo nkodesha 50,000. Ngo nindangiza ngo ngire gutya ngo ndase nk'inkoko, ngo bizakunda. None se ubwo reka nkubaze, madamu wawe murara mu buriri bumwe inshuro zingahe? Uwo madamu muri minsi ntabwo turi kumvikana, kuko ni ukuvuga ati asigaye antunga ikibuno, nanjye nkamutunga ikibuno mo hagati harimo umuhini, nanjye nkararana icyo bita agahiri, kuko buriya yazanyuze buriya, kuko nanjye no gucungana ducunga, niyo mpamvu ubona nanjye mbaraje kwisayidira aho ngaho, nanjye nyine nkagira uko nigenza nyine. Nibyo ndi kukubwira rero, ngo ngere madamu wa kabiri, kuko nanjye nta kintu nubwo rega wambuta ukaza ukansanga, sibyo? Tuzibanira. Tuzibanira rwose. Noneho reka ngende, noneho nshaka ukuntu nacangamo cya madamu igishyi byadanje, tuhite dushwana, nitumara gushwana nzaza tuhite twibanira. Hari ikibazo se? Urakoze cyane. Reka iyo deal dupanze tugomba kuyikora neza. Ahubwo wowe ntuzayihindure. Izarye, nta nubwo nzongera kukwishyuza amafaranga yanyu, ugiye kujya nza kwiranja nako se ubundi ko ugiye kuba umugore wanjye n'ubundi, imipaka nicura njyaho, nongera nicura nsubiraho n'ubundi, so ntaribi buriya tuzasubira.